Rero ngo nikohora. Sha, merewe nabi rwose, kambana njye muri WC. Ujya muri WC? Ii. Gira vuba ariko ukubita ubanguye. Oh, yo, Yesu we! None se uko ngira ngo hari ibiryo bizima? Eh? Byaje kurangira urwaye diyare gusa. Wapi? Jya kunya nyine ugira uze. Oh. Noneho wa musarane menye uri bu Rwose ibi ntabwo nabishobora, reka reka. Urabona ikintu nka kiriya washobora kukirongora koko? Gira vuba uze. Umva, ni mpaka narugi uyu munsi, nta soni. Ibyo mwigize akaraha kajya he? Murajya he? Bangukuze, turarurwaniramo. Urumva naje nje, iyo ubona njya kwiba isume nanjye kugira ngo ngaragare nk'abageni nk'abandi bose. Urumva, gira uze ariko icyo kibuno wiratana ndava hano kigabanutse asore akanjye kwituma. Aho urebera umuntu rero ko byayoberanye ngo agiye mu musarani, iyo uba wandeye kare kose nyakunnye imatwe ntamushaka kumvugisha n'akari imurore munzimuza. Eh? Umuntu arabona wikohoye ngo arashaka kunnya nyakunnye amaraso, ndagusangamo ndaguciramo umugongo. Urumva nta soni, mwirirwa mugaramye mu birambi mwenyine, uturayi mumena mu bifu, ucakarariza muyimena mu bifu. None ubwo wasanga wahihiranyije urushogoro, ukaba warwaye imiswi. Umva, ni mbiri mbiri. Ewe, nanjye ko marira kanza masase. Ni kofi nese ubu mwambwira mwakabyaramwe yaba akinnye iki? Eh? Oya, niba wanarwaye macinya ndaje ndebe bakare ubuso akashawe uzabaza ntawe wacu wapfuye. Mamagare na ruriya rusaza rwishwe n'imvunja n'imyaka, bahamagare mbabwire ko nashatse umugabo w'uruhanyanyaswa. Eh, uriya mu muryango wacu yigeze abamo? Nta n'umugore wigeze ushaka umugabo nk'uri munini kabisa, ufite igituza, ufite ikibuno, mbega shamenya afite iwabo baba bibera muri za Buraya, nitwa n'izina ryiza kubaho. Usanga abandi ngo nibanzabakenga, banzabakurana, banzabandorana, bande babitirira imiruho yabo baba barimo. Mwajya mumera nk'abandi, mukaba ababyeyi bazima, mukabyara abana, mukabita abana, mukabita abazina nka ba fisi. Yego sha. Sha, ngwino umpatse, ngwino umboroze, ndi rwa data ruzibeshye rungerera aho mbaye. Noneho nta soni, vayo nawe wagira ngo waninye. Ukaba warwaye imiti. Mundebere mwokabyara mwe ya numbi. Ikintu nka kiriya koko wagishobora? Reka reka. Mwawe urimo. Ngiye kwikorereza nese inkuru. Wagiye kano kanya. Eh? Shaho nkufatira ndakwica, si ndakwica wirahuriyeho umuriro. Wari kumbwira kare kose ko ntabyo ushoboye, sinirirwa nsasa cyangwa ngo nambare ubusa ku musozi. Nta soni, ari he nyababyeyi? Ninkufata fi uyu muhambirwa w'umusazi se umagiye hehe? Ako kuki mukomeje gutuma mvuza induru mwagahambirwamo? Si ndakwica, ndakwica neza neza, nturi bunyire fisi we. Cya gikubitwa n'inkuba, dore aho cyari gihagaze cyo. Garuka fi, garuka gahambirwa, uragasiga ubusa, uragahambirwa, uragakubwa n'umuruho. Uzagenda umunsi n'igicuza, ntuzigera uhirwa mu. Ubuzima bwawe nta soni. Ubu koko Mana yanjye, ubu nkanjye nzira iki koko? Imyaka yose data yamometse iranze irankurikiranye. N'iriya ntumbi y'umusazi nari nzi ko wabona ruriya rudigi agiye kurundambikaho bigahita bihurira imajerwa byigira ikinazi. Niko bahungu mwe, mbega ngo umuvumo urankurikirana, mbega ngo rusatira nyiboneyeho urwo busyate yaboneye, mbega ku musozi, mbega abahungu mwe, yega abakobwa bakowe. Niko fi, nawe uranyigaritse nyakugarama mu bapfuwe. Ubu numva sinari maze gutekereza ko ngiye gufata telefone nkahamagara data na mama, nkababwira nti biriya byate n'ibigabo bazabitsire, ejo mu museso bazafatanye na bamwe bazaga kunshungera, baze banyogoshe nyakogoshwa ku mutima. Uzapfa utyo, uzapfa utikoze inyuma, uzapfa utabyaye, urakapfa uko nguko ukura uko nk'abadamu. Ubundi se yaba ari umugore nyine agashobora iki? Nanjye nari nagatangaye, umuntu w'umugabo areretesha ibibere bingana kuriya, urubona reka burura nari nko mu biro miliyoni kahambirca. Uzakomeze wiyongere uko uryama bucya wiyongera, nkwifurije kuzaturika, uzapfe nabi, uzapfa utabaye umugabo nk'abandi. Puh, ndakuvumye. Imyaka data yanongereye abakurambere b'iwacu bose, ndagusabye tubasangire, kuko ngeweho ntabwo bamvaho. Ni ukubabona bajya.